icyonzi kandi nemera nuko leta nayo ifite ubushake ikitarabona n'ingamba. Rega ntabwo tujya tuba stable. Umwanya umwe habayeho ministeri, undi mwanya itangazamakuru ryagiye muri ministeri, undi mwanya ryavuyemo ryagiye mu rwego, undi mwanya ryagize gute. Mbese urabona naho wafata umwana wawe mu ishuri akiga umwaka wa mbere, mu wa kabiri ukamujyana hariya, mu wa gatatu ukamujyana hariya, mu wa kane hariya, reka mubwire azaba stable bimugoye. Ni ikibazo yenda kuza kukubaza nti mu byo ubona bikenewe Minisiteri y'itangazamakuru mu bihugu bikeya ku isi bitayifite. Minisiteri y'itangazamakuru nemera ko ari ngombwa, kuko ushobora gufata itangazamakuru ngo urivange na sosiyete sivile n'amadini n'amashyaka ya politike. Aba gatatu ngaya ni abashinzwe, ubwo nanjye ndimo kuko ndi komiseri muri RMC. Njye mbona ntacyo tubafasha. Nawe wemera ko RMC idakora uko bikwiriye? Nemera ko ntakifasha abanyamakuru. Nongeye kubashimira mwese mukurikiye Ukwezi TV muri hirya no hino mu Rwanda ndetse n'abari hanze mu bihugu bitandukanye mukurikira kandi mukunda ibiganiro bya Ukwezi TV. Umunsi tugiye kuganira na Ingabire Marie Immaculée, ni umuyobozi wa Transparency International Rwanda. Tugiye guhera ku kijyanye n'icyegeranyo giherutse gusohoka cya World Justice Project cyagaragaje ko u Rwanda ruri ku mwanya wa 42 mu bihugu byubahiriza cyangwa se bigendera ku mategeko, hanyuma munsi y'ubutayu bwa Sahara ni u Rwanda. Ugiye kureba mu bihugu duturanye urumva u Rwanda ruri ku 42, ariko ibihugu biza hafi nka Tanzania iri ku mwanya w'ijana. Mbere na mbere wakiriye gute iki cyegeranyo cy'u Rwanda ku bihugu bigendera ku mategeko? Nkubaje cyane iki kibazo kuko twigeze kuvuganira ugaragaza ko hakiri ikibazo mu Rwanda ku bijyanye no kugendera ku mategeko. N'ikimenyane narwo rwabaye rwa 40 rose. Wowe iyo wari wa 40 no kuvuga ko utaperformance burya ntabwo wakoze neza ko ugomba gukora. Ibihugu rero biri munsi y'ubutayu bwa Afurika, ibyo byo no kurwanya ruswa no kurwanya akarengane u Rwanda ruza ru rwa mbere. Ishusho jewe bimpa ni yuko ibindi bihugu bimeze nabi cyane. Ahangaha mbangira ngo twumvikane nk'abanyarwanda ngo ntitwishime ngo twabaye abambere, ahubwo dukaza ingamba z'uko dukora neza kurushaho, kuko kuba uwa mbere mu baswa burya ntibivuze kuba uri umuhanga. Ariko urebye ibindi bihugu nyine uravuga ngo u Rwanda ruragerageza. U Rwanda ruragerageza, ariko abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda iyo hasohotse icyegeranyo bivuga ko mu Rwanda tubahiriza uburenganzira bwa muntu, ko mu Rwanda hari ubuyobozi bw'igitugu n'ibindi nk'ibyo ngibyo, hari abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bavuga ati mwabibonye Marie Human Rights Watch anakiza u Rwanda, ariko icyegeranyo nabonye bacyamagana bakavuga ngo ibyo cyavuze ntabwo ibyo nyine. Ubwo nyine ndabona abarwanya ubutegetsi, gese ko ntari mu barwanya ubutegetsi, kuko nta nubwo giye ntajya kurwanyiriza ubutegetsi ku mbuga nkoranyambaga, ntawe ndabona waburwanyirijeho ngo abutsinde. Ubwo rose nata umwanya wanjye bariya daboro ntibaba bahari abenshi. Gukritika ikintu wowe utahagazeho ni ikibazo mu by'ukuri. Yewe n'izitangazamakuru nawe nuko uzi uko batubwiye ko ugomba kuba ufite source, ufite aho niba utanabyiboneye wowe ubwawe wabajije uwari uhari, arabikubwira. Rero gupfa kuvuga gusa ni ukuvuga ngo abantu bari muri ibyo bita opposition nta kintu kiza ku Rwanda bagomba kwemera, hanyuma bakagomba no kuzamura ibintu bibi cyane. Ese reka nkubaza, umuntu uha agaciro raporo za Human Rights Watch ajya yibuka ukuntu muri Amerika bamaze abirabura babica babarasira mu muhanda, ibukuri ya George Floyd bamukandagiye ku gikano arinda apfa. Human Rights Watch ugeze ubone bivuga uriya se n'uburenganzira bwa muntu bwari bwubahirijwe? Human Rights Watch yo rwose baze kumbabarira, ariko mu bantu mbona ko babogama ntajya nemera na kimwe mu byo bavuga ni bariya. Giye kuri gihe bariya babaye umwana murizi udakizwa urutozi, ku buryo niyo bavuga ikintu kiri cyo ari bo bakivuze birangora kucyemera keretse iyo nanjye nakibonye. Ubundi se turetse wenda n'ibyo ngibyo byo bavuga ku burenganzira bwa muntu, ngira ngo
n'uyu bavuga ku burenganzira bwa muntu ibihugu byinshi byo mu Burayi na Amerika bashyigikira yuko nk'igihano cy'urupfu gikorwaho muri Afurika, ariko ugasanga ibihugu byinshi iwabo bagifite. Bisobanuye iki ubwo? Bisobanuye agasuzuguro n'ubwirasi bw'abazungu. Baracyafite mu mutwe wabo ikintu cya colonization, nicyo bagifite rwose. None se reka nkubaze nk'urugero, Theo, iyo umunyamerika ahagaze hariya muri Amerika akihandagaza ngo nimurekure Rusesabagina, murekure Rusesabagina, uribuka Obama avuga ngo niwe wabyivugiye ngo umusirikare wari uyoboye abagiye gushaka Ben Laden ati nari namuhaye instructions ebyiri, umuzana ari muzima cyangwa se umwice, nihabura kimwe muri ibyo ntugaruka. Siko byagenze. None se niba Amerika yumva ifite uburenganzira bwo kugenda ikica uwakoze iterabwoba iwabo, harya buriya abaturage ba Nyabimata bo nta gaciro bafite? Kandi Rusesabagina nta n'uwamwishe, baramuzanye ngo yaje mu buryo butemewe n'amategeko. Buryo butemewe n'amategeko ahubwo n'ubu hari igihugu na kimwe kigeze kivuga ngo u Rwanda rwaviyoye ubutaka bwacyo? Nta na kimwe. Muri Amerika yitegeye indege, yiguriye itiki, arizana yigerera Dubai. Uko yavuye Dubai azi Kigali, ntabwo ibihugu bya Emirats Arabes Unis byigeze bikomplaininga ngo u Rwanda rwaviyoye ubutaka bwabo, ahubwo bo baranavuze bati yagiye mu buryo bwemewe n'amategeko. Rero iyo Amerika itinyuka nayo ikavuga, wega bose basa n'injajwe. Bariya Babirigi nibo ba mbere batanze ibimenyetso kuri Rusesabagina, ubushinjacyaha bwabo. Ubushinjacyaha bwabo none barangiza batiri mu mufunguro. Birasekeje gusa. Umuntu aba yibaza ngo hari utabisobanukira kuvuga ngo biriya bintu kuba ubushinjacyaha bw'Ububirigi bakoze ibimenyetso bukora isaka bwoherereza ubw'u Rwanda ibimenyetso bashingiraho. Ibyo bimenyetso n'ibyo ubutabera bwashingiyeho bukatera Rusesabagina kongeraho ibindi birimo ibyo yitangiye, niko navuga, ibyo yitangarije, ibyavuzwe na bariya bandi nabo bafunzwe. Gukomeza noneho kuvuga ngo bamurekure nyine. Jewe hari umuzungu wambwiye abintu sinshaka kumuvuga, yarambwiye ati rega mwebwe u Rwanda ikibazo cyanyu murashaka gukora ibintu byananiye n'amapuissance, donc na bya bihugu by'ibihangange, cyangwa se mugashaka gukora ibisa n'ibyabo. Ati ibyo nta muzungu byemera. Nanjye nahise numva ko ari byo koko. Ku bw'abazungu dukwiye kuguma turi cheap, turi abantu kwenda tuzajya twiruka tugahungirayo, bakajya imisoro, bakajya baduha imfashanyo mu misoro y'abaturage bayo, bakadukoresha ya mirimo iciriritse y'abaturage babo badashaka gukora. Nuko nguko batubona, ntabwo bifuza ko twaba ibihugu byigira. Ingabire Marie Immaculée yize ibijyanye n'itangazamakuru ndetse n'inshuti y'abanyamakuru. Abanyamakuru benshi mukunda kugirana ibiganiro. Hari ibyegeranyo twavuze, hari n'ibyagiye bigaragaza ko u Rwanda rutoteza itangazamakuru, ko hari nta bisanzwe bw'itangazamakuru, ariko kandi hakaba n'ibimaze iminsi bivugwa cyane cyane kuri kesi zitandukanye z'abanyamakuru. Urabizi hari ziri mu butabera z'abanyamakuru bijyanye no gutangaza amakuru y'ibihuha cyangwa se ubundi buryo bwose bukorwamo itangazamakuru butubahirije amategeko. Ibyo ni bibiri ubihuza gute? Ndabihuza cyane, biranoroshye kubihuza. Ni ukuvuga ngo hari ikibazo, ntituramenya gutandukanya umunyamakuru w'umwuga n'abandi bose bashobora gukoresha social media. Theo, ntabwo ari uko ufite televiziyo, sinzi niba n'ikinyamakuru cyawe cyandika kicyandika, abantu ntibakirandika. Kuba ubifite ubundi ushobora kuba ubifite nk'umushoramari, bigakoreshwa n'undi wize itangazamakuru. Niko no mu bindi bihugu burya bigenda. Hano rero noneho bikubiteho na YouTube, umuntu wese arafungura YouTube agahita yitwa umunyamakuru. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Noneho
akikorera nta deontology y'umwuga agendeye. Itangazamakuru ni umwuga ufite amategeko awugenga. Ibyo rero bigateza akajagari ariko kanakomoka kuri confusion ya leta ubwayo niyo yabanje kubyica mbere y'abandi bose. Jewe ndibuka Professor Shyaka niwe wari ukiri muri RGB, habaye inama abantu bariho baganira ku kuntu mbese itegeko ry'itangazamakuru. Noneho kubera ko sinzi niba mutarabonye ko mu by'ukuri muri iki gihugu hari igihe basuzuguraga itangazamakuru cyane, bagafata abanyamakuru nk'abantu bari aho bagize. Noneho banatekereza kubashyiriraho regulation, amategeko na politiki bakabishyiraho batabyitayeho. Nawe nimba bavuze ngo gutangaza ibihuha, burya se n'abanyamakuru gusa, n'undi wese nanjye ubu namanuka nkajya mu muhanda ngatangaza igihuha bankurikirana. Ariko kubera ko wabikoze ubyitirira umwuga w'itangazamakuru, bagahita bavuga ngo wazize itangazamakuru, aho ngaho jyewe simbyemera. Ntabwo ari byo wazi ko wakoze icyaha kiri muri penal code, kiri muri code penal. Ariko noneho mu itegeko ry'itangazamakuru barabivuze, urabizi umunyamakuru abujijwe gutangaza ibihuha, kubera ko umunyamakuru regane n'umuntu wigisha ubundi, wowe urabizi hari ugutanga amakuru, hari ukwigisha, hari n'imyidagaduro. Ubwo rero iyo utanze ibihuha uba ukoze ikosa rikomeye. Kandi nkubwire nabyo urabizi, n'ibindi bihugu byose biri mu nzira y'amajyambere abaturage bemera itangazamakuru cyane, sibyo? Umuturage ashobora kubwira ati na radiyo yabivuze, rufeti yuko radiyo yabivuze bihise biba ukuri. Aho rero ugomba kwitonda iyo ukorera bene aho hantu hari sosiyete imeze gutyo, ugomba kwitonda ugakora role yawe neza. Yewe rero mbihuza mu buryo butatu. Hari abantu batatu fata ko ari bo responsable w'ibi bintu biri kuba. Hari leta ubwa mbere, zinatukwamo nkuru. Leta yashyizeho itegeko ridasobanutse, leta nta ngamba zifatika igira muri ibyo by'itangazamakuru, mu bindi byose sawa. Hanyuma aba kabiri ni abanyamakuru bakunze umwuga bagashaka gukora ariko ntibawukore mu buryo bukwiye butunganye, ndetse bamwe bagashaka no kugira igikoresho cyo gutangaza ibyifuzo n'ibitekerezo byabo bihari. Aba gatatu ngaya ni abashinzwe, ubwo nanjye ndimo kuko ndi komiseri muri RMC, sibyo? Nanjye ndimo, bye mbona ntacyo tubafasha. Nawe wemera ko RMC idakora uko bikwiriye? Nemera ko ntakifasha abanyamakuru, ndabyemera rwose. Ejo bundi itangazo riherutse gusohorwa na Emmanuel Mugisha munyamakuru. Oya ni RMC buri. Yego. Ni niyo washyizeho umukono ariko ryasohoye. Ariko ryasohowe n'urwego. Nawe uri umukomisiyoni muri rwego ryavugaga yuko niyo Senga Dieudonné uzwi nka Cyuma Hasani atari umunyamakuru. Undi ati nizi itangazamakuru kandi nkora inkuru mu buryo bw'umwuga, rero ntabwo ikarita yaba imisari yingira umunyamakuru. Ibyo rero ntabwo ari byo. Itegeko rirahari, ndaza kugushakira nimero yabyo nikoherereze uze kubisoma. Ndagushakira nimero na provision na article iyo ngingo ivuga ko umunyamakuru mu Rwanda abizitangazamakuru bose regasaba abanyamakuru, ntabwo ari wo mwuga bakora. Donc no kuvuga ngo itegeko ryo riri clair, rivuga ko agomba kuba afite carte ya RMC. Icyo cyo rwose ntigikwiye no kuba kigibwaho impaka mu bisanzwe. Ikintu kiri mu itegeko mukijyaho impaka musaba ko iryo tegeko rihinduka, ariko igihe udasaba ko rihinduka nta mpamvu yo kwirirwa bijyaho impaka. None mu gihe RMC ubwayo harimo nawe uravuga uti hari byo badafasha abanyamakuru, hamwe n'ibindi bibazo byo kuvuga ngo RMC ubwayo ntifite ubuzima gatozi. Ariko icyo kibazo iyo mukivuga birantangaza jewe. Ubuzima gatozi buhese, RMC ntigomba kugira ubuzima gatozi, nta nubwo mbona ukuntu yanabugira jewe. Kuse yabusaba se yitwa association,
yabusaba se yitwa iki? RMC si mwebwe ARG mushyiraho abakomiseri? Ntabwo mufite ubuzima gatozi cyamaye? Igihe sinjya mbyumva vrema. Uziko mwarafashe mukarutere ku rwego apari ntazi ibuse. Reka ngubaze nguhe urugero ko bajya mu rukiko bakaturega, urukiko rukaduhamagara tukaburana. Wowe uru rukiko waburanya umuntu utagira ubuzima gatozi? Igihe muzabisobanurira. Nta ubuzima gatozi si ubaho bw'iki? Ubuzima gatozi bw'abantu barindwi simbizi bo. Ubwo wenda babivuga bafite ukundi babibona. Abantu nibagira umwanya wo gukora deba bazabikora. Icyo nakubwiraga ko RMC nta kifasha abanyamakuru, dore nk'ubu ngubu High Media Council yavuyeho n'amahugurwa ntayagihari, ariko sindanumva ngo twabahamagaye tuganire turebere hamwe uko umwuga wagenda neza w'aba professional. Ejo bundi naganiriye na Mugisha mubaza nk'umuntu umunyamabanga w'ibikorwa wa RMC, mubaza ku kijyanye n'uko umunyamakuru Nsengimana Theoneste yatawe muri yombi bishingiye kuri content imaze igihe kuri YouTube. Ndavuga ni anobwiye nyese igihe. Yes. Ndavuga ni kuki content ijya kuri YouTube umuntu ari umunyamakuru ukora byemewe, ikabari igihe RIB ikayibona ikamuta muri yombi. RMC itaramugira inama ngabe yanayikuraho mbere, ko ntekereza ko RIB irimo gukora iperereza akayikora akani excusa hari icyaha cyaba kivuye herega. Ubwo ntubona yuko nyine urwego urumva ngira ngo abantu ntibanareba cyane YouTube. Ndumva nanjye ndimo mu batazireba cyane, ariko twese uko twakabaye ntihaba harabuze uwayibonye. Je niko mbivuga, niko mbibona. So ibyo ntabwo nabigira excuse, ariko ubundi mu nshingano zacu nka RMC haba hakwiye kubamo no kujya inama, sibyo? Nemera ko ushobora gukora ibintu wewe wibwira wenda ko nta n'ikibazo, ariko je nabibona nkabona kirimo. Iyo dufite aho duhuriye bankwiye nguhita nkubwira ntako nyamara biriya bintu sibyo. Ariko of course kubera iyo relationship bihari, bamwe ngo nta n'ubuzima gatozi bafite, ngo nta n'ubwo bemewe kandi baramuhamagaye ajya gutora. Urumva rimwe na rimwe biba bisekeje. Wenda na RMC ishobora kumva iti n'ubundi bari abantu nakaye kose ko batanatwemera turabashaka we. Ibyo byose ntabwo ntitwigeze tubiganira kuko sinaneze kuzanakimbaza. Nibyo ntekereje gutyo ko wabaza umuntu nyine akakubwira uko abibona. Ngiye nuko mbibona. Iyo barajya gushaka umuti w'ikibazo n'undi ahera mu rwego rushinzwe abantu runaka ashakira ikibazo. Ngira ngo washaka ikibazo n'ubundi ashakira igisubizo aho washaka igisubizo yarebera ku icyo kibazo yarebera kuri rwa rwego rushinzwe abanyamakuru. RMC nawe ubereyemo ariko yego ubona hakwiye gukorwa iki? Ngiye mbona abantu bose bakwiye gushyira hamwe bagateza imbere professionalism muri media frame. Buriya media ni turi komeye y'iterambere kandi rirambye, ariko kugira ngo bishoboke nuko bagomba gukora kinyamwuga. Kinyamwuga ubwa mbere ni ukubahiriza amategeko ko seteo ngaho mbwira. Wenda tuvuga uyu munsi turavuga nko ku kibazo twatangiye amatora, sibyo? Wenda mfite ibyo kritika muri process y'amatora, yaba amategeko yaba amabwiriza, byose birashoboka. Ibyo nguhaye uraje birunza aha, ntugiye kubaza muri komisiyo y'amatora ko mbwira ubunyamwuga bwawe buri mu hano buri umbwiza ukuri nawe. Inkuru itari balanced na gato na busa, ese naba nakubeshya, hanyuma wowe ukaba umuyoboro wo gukwiza ibinyoma n'ibihuha. Ariko niyo naba nakubwiye ukuri, hari n'umuturage wabibonye uvuga ngo kuvuga ibintu komisiyo irabivuga wiki, sibyo ko siko bimeze. Urwo n'urugero bito rero nguhaye rwo gukora kinyamwuga. Niba nkubwira uyu mwana
yibye parufe mu ntuza sibyo, ntabwo uzavuga gusa ngo kuko yabimbwiye buriya nibyo. Uzajya no muri iryo duka ubaze niba hari parufe yahibwe umunsi runaka n'iki, kuko wenda we nubimubaza ntazabikwemerera, ariko wa wundi wibwe we azaguha amakuru wenda aruta nayo naguhaye. Ashobora no kukubwira ati gituma ariwe twaketse, ati ntabwo twamuketse twarayimufatanye, cyangwa ko tuba gituma ariwe twaketse nuko yaje niwe yarayifite ari agenda areba amaparufe, hanyuma mu nyuma agiye ya parufe dusanga iraburamo. Iyo se ntiyaba ari fagiti? Yewe twe nuko bari baratwigishije kera. Urumva rero abiga ubu wenda modire zarahindutse, ngira ngo modire wenda ntizahindutse, ariko hari ikintu nkeka gishobora kuba cyarahindutse. Ndakirebera ku banyamakuru njya mbona basaba stage, ukabona umunyamakuru ashobora kujya gusaba stage ageze mu mwaka wa nyuma wa kaminuza atazi kwandika inkuru, atazi no kwandika interuro mu Kinyarwanda. Ubwo utabasha kwandika interuro mu Kinyarwanda ni cya kibazo cy'ireme ry'uburezi. Wakizera yuko azabasha kuba yarazingatiye ya mahame? Oya, nta nubwo azabasha gutara inkuru muri angle zose twigishwa, ntabwo azabishobora. Urumva ko afitemo weaknesses nyine ziri aho, kuko ubundi se umunyamakuru ikintu cya mbere agomba kumenya ni ukwandika kandi neza. Niyo waba uvuga ngo wenda twebwe twanize utavuga ngo nzajya muri presse écrite cyangwa pare cyangwa nde wiga gutangaza amakuru ugira, ariko niyo waba uzavugira kuri radiyo ukwandikira inkuru si wisoma, siko bimeze. Yego. Ukumva rero ko ubasha kwandika neza kugira ngo umugenzi wawe uzayisoma nawe, kuko wagiye kuri terrain si utanga amakuru nécessairement. Nuyatangaza gukora script yanditse. N'ubundi rero utabasha kwandika ariko simbizi harimo ikibazo, kuko si muri media gusa. Urebye nk'abana baza gukora ibizami kandi afite bachelor's degree, urabanza ugahera no kwibaruwa isaba akazi iyo yanditse nabi, ukajya muri CV akutubwira uranyandikira ngo wize kore primaire ku Ntwari Nyamirambo, ngo wiga secondaire muri nose wageze muri kaminuza utarize primaire na secondaire. Ibyo urabimbariza urabimbera iki kwe uruhu uranyerereza wowe nka diplome yawe iruta izindi niyo nkeneye, kuko ntiwayibonye utarabonye za zindi zindi. Noneho nurangiza urambwira ngo ndi umunyarwanda. Okay, ibyo nibwo ushobora kubivuga ko rimwe na rimwe no muri requirement baba babishyizemo ngo kuba uri umunyarwanda ugomba rero kubisesa ngo ndubatse ngo mfite abana bane, none usajya ngo mbikoze no cyangwa ngo ndi ingaragu. Uranyandikira kuri ingaragu, akazi nje kugusaba gahuriye he na marital status yawe? Akazi waruje gusaba ntaho ihuri. Ayo ni amakuru adakenewe. Ukavuga uyu muntu ubu nzamuha umushinga awanarize abashe gukora proposal umudona yabona akabona koko uwo mushinga tuzaba implementinga neza akaduha amafaranga. So dusoza kuri kimwe cy'itangazamakuru tunagana kuri bya byegeranyo bikorwa ku itangazamakuru n'ubwisanzure. Ni byiza ko itangazamakuru ritera imbere ku bwisanzure buboneka, ariko n'inzego RIB, polisi, ubushinjacyaha, ubucamanza nazo zigomba kureba ibyazo, kureba ko amategeko yubahirizwa. Bya byegeranyo bivuga yuko abanyamakuru mu Rwanda bafungwa ku bwisanzure ntabwo. Ni gute inzego za leta, inzego z'umutekano n'ubugenzacyaha n'abanyamakuru bwabwo bwisanzure bwaboneka, ariko hakabaho na limit ituma abantu badafungwa? Oya, nuko buri wese yakurikiza amategeko, ariko abanyamakuru cyane cyane bagakurikiza amahame y'umwuga w'itangazamakuru, sibyo? Kandi tukibuka ko kuba uri umunyamakuru ntibigushyira hejuru y'amategeko. Ukomeza uri umusitwaye w'icyo gihugu, ushobora gukurikira. Jewe nk'ubu iyo banabivuga ndaseka. Uzi ko raporo Reporters sans frontières yasohoraga 1996 n'ubu ni igisohora.
wowe ubwawe koko ushaka no kuba credible, ushaka ko n'abantu bemera ko ukora ibintu biri seri, urashaka kumbwira ko paysage mediatique yo muri 96 ko nari muri Orefor nyizi ari nk'ibi munsi birahabanye cyane, nta naho bihuriye. Ibyo kandi baba bavuga bari iwabo ntawe utinyuka kubikora, ntawe atinyuka kubikora. Ubwo barashaka nyine kutugumiza muri ba bantu biterambere rike mu mutwe, kuko burya iterambere rihera mu mutwe. Tugume nyine hahandi ntitwimprovinge, ntidutere imbere, ntitugire gute, tugume nyine turi les nègres nk'uko babivuga. Icyo ngicyo gihemba mbona ko bashaka. Uvuze uko itangazamakuru ryari rimeze mu myaka yashize n'uko rimeze uyu munsi, turasoza twereka urebye ibyo bibazo birimo ndetse n'uko ubona ryateye imbere. Yego wenda naho ritaragera, ariko ubona ahazaza haryo unakurikije uko ikoranabuhanga rigenda ritera imbere, ahazaza itangazamakuru ry'u Rwanda ukabona hehe? Jewe mpabona neza. Uzi impamvu mpabona neza? Burya iyo abantu batangiye kuganira ku kibazo kiba kigenda kizabona ibisubizo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ubushake ndibwira ko buhari impande zombi. Bizageza igihe teoreka nkubwire, kandi byaratangiye. Ushobora kubundusha no kubimenya kuko wowe ni miliyo yawe uhoramo. Ntabwo urabona ko hari abanyamakuru basigaye nabo batemeranya na bagenzi babo, kavuga toya hariya yakabisha, hariya yagize gute, hariya yagize gute. Ni ukuvuga ngo ni bene kuriya bitangira. Ariko icyo nzi kandi nemera ni uko leta nayo ifite ubushake, ikitarabona ni ingamba. Umunsi izo ngamba yazibonye, rega simbizi, ntabwo tujya tuba stable mu ntuzi. Umwanya umwe habayeho minisiteri, undi mwanya itangazamakuru ryagiye muri minisiteri, undi mwanya ryavuyemo ryagiye mu rwego, undi mwanya ryagize gute. Mbese urabona naho wafata umwana wawe mu ishuri akiga umwaka wa mbere, mu wa kabiri ukamujyana hariya, mu wa gatatu ukamujyana hariya, mu wa kane hariya, reka nkubwire azaba stable bimugoye. Ni ikibazo wenda kusaba kubaza, nti mu byo ubona bikenewe minisiteri y'itangazamakuru turi mu bihugu bikeya ku isi bitayifite. Minisiteri y'itangazamakuru ugiye nemera ko ari ngombwa, ibyo rwose ndabyemera, kuko ushobora gufata itangazamakuru ngo urivange na sosiyete sivile n'amadini n'amashyaka ya politike. No, Theo, ntabwo bikunda. Ni ukuvuga ngo sinari ni nk'iyo ntabwo mbizi, ariko ngira ngo urabyumva icyo nshaka kuvuga. Hari ibintu bidahuje nature, bidahuje nature, utagomba, kuko mbese itangazamakuru rigomba no kumonitoringa ibyo bindi byose. N'icyo kigo gifite nka RGB, biragoye yuko itangazamakuru nk'uko tuvuga ni watchdog, biragoye yuko ryamera nk'irigenzura ya RGB. kandi butese kandi iyo haje grant ari abanyamakuru bajya kwipiganirwa, harimo ikintu kitari très clair. Donc mu mikorere hari ibintu bigoye. Uwe gusa baza fata amadini, ufata amashyaka ya politiki, ufata imiryango yose ya sosiyete sivile, nurangiza ubivange n'itangazamakuru. Ntabwo ari byo, kuko burya abantu batagengwa n'itegeko rimwe ntibakwiye kuba bari no munsi y'urwego rumwe. Reka ngushimire, uduhaye ibitekerezo bitandukanye kuri iyi ngingo, kandi abadukurikiye nabo ngira ngo hari icyo bibunguye, hari nabo bishobora gufungukira gutanga ibindi bitekerezo, hanyuma bikazakomeza kuzamuka kugira ngo dukomeze duteze imbere sosiyete binyuze muri ibi bitekerezo. Reka ngushimire, nshimire n'abakurikiye iki kiganiro, mwifurize ibihe byiza, n'abandi bose mbifurize gukomeza kugubwa neza. Nanjye ndabashimiye.